Nitwa Gariyana wo muri Twiga dukina. Mu mashusho yabanje navuze ku kibazo kijyanye no guhuza igice cy'iburyo n'ibumoso. Wigeze ugerageza iriya mikino y'umwana aho utuye cyangwa ku ishuri ngo urebe? Gerageza udusangize uko wabonye bimeze mu mwanya w'uruganiriro ahagana hasi handitse ijambo comment. Muri aya mashusho ndabaha amakuru ajyanye n'akamaro ko gukoresha ibice byombi by'umubiri ndetse n'uburyo bishobora gutezwa imbere ku myaka yo hasi cyane. Reka nkubwire kuri ibi bikurikira. Corpus callosum mu magambo make ni ikiraro kiri hagati y'igice cy'iburyo ndetse n'ibumoso mu bwonko. Iki kiraro ni ngombwa cyane kuko iyo umuntu asoma akoresha ibice byombi by'ubwonko. Igice kimwe gituma umenya ishusho y'inyuguti mu gihe ikindi gice gituma umenya uko zisomwa. Ibyo bice byombi bikorera hamwe bigahana ayo makuru. Rero ni ngombwa ko cya kiraro kibihuza gikoreshwa. Mu gihe rero ikiraro cyawe kidakomeye biragoye cyane ko ibice byombi byakorana ku buryo ushobora gusoma no kwandika inyuguti imwe cyangwa se ijambo. Gusoma bizasaba igihe kinini kandi rimwe na rimwe icyo kiraro kiba kidakomeye ku buryo no gusoma bidashoboka. Ikiraro gishobora gukomezwa mu mikino yose ibaho aho abana baba bakoresha ibice by'ibumoso n'iburyo by'umubiri wabo. Ibi rero bitangira ku myaka yo hasi cyane. Urugero, ese mwari muzi ko gukambakamba no kwiberangura ari ibyiciro by'ingenzi cyane mu iterambere ry'umwana? Abana bato bakwiriye gushishikarizwa kumara igihe gihagije bakurura inda, bakitoza gukambakamba, kwiberangura, gukora ku bintu ndetse no kwihindukiza. Bakeneye gukinira hasi. Si ngombwa ko buri gihe umwana ahora ateruwe cyangwa se ahetswe ku mugongo cyangwa se ku nda n'abantu bakuru. Ibi bizafasha abana kumenyereza urugero, imiyego minini mito, ibyumviro by'umubiri, guhuza amaso n'intoki, gukomeza imikaya no gushikama. Ubwo bumenyi bwose buba bukenewe kugira ngo umwana azabashe kwiga. Bizabafasha guhitamo imikoreshereze y'ibice by'umubiri hagati y'iburyo n'ibumoso. Amatwi, amaso, ikiganza, ikirenge n'ubwonko. Ibi rero nibyo bita lateralization. Nabyo biba bikenewe mu myigire y'abana. Ikindi kandi bifasha kubaka ikiraro gikomeye hagati y'ibice bibiri by'ubwonko. Kugira ngo iki kiraro gikomere, abana bagomba gusimbuka, kurira, kwicunda, guhindukira, gukinisha imipira itandukanye ndetse n'ibindi byose bakora bakina. Abana bakeneye gukora ibikoresho bitandukanye. Urugero, bashobora gukina bakoresheje amatafari, bloke, udukarito duto, bagakora imikino y'amacenga, bagakoresha ibumba cyangwa se bagakora ibinyampande, inyuguti, amashusho, bakoresheje ibishyimbo, imifuniko y'amacupa ndetse n'amabuye. Ibikoresho ntabwo bigomba kuba bihenze. Aho mutuye hari byinshi biboneka ku buntu. Mwibuke ko umwana wicara gusa, yumva gusa cyangwa se yandika gusa aho adatera imbere byimbitse. Bishobora kugaragara neza ko ashobora kwandika neza cyangwa se gukoporora ibintu mu makayi, ariko mu bwonko bitagenda neza. Umwana wahatiwe kwandika akiri muto cyane usanga bakoresha igice kimwe cy'umubiri ndetse n'igice cy'ubwonko bwe. Igihe cyose ubonye umwana akina cyangwa agendagenda, tekereza ku bwonko ndetse na cya kiraro. Uko ikiraro gikomera ni nako ubwonko bukomera. Ese wari uzi ko imikino ifasha umwana kumenya kwita ku kintu, kwigenzura, guhugirwa ku byo arimo gukora, kumenya gutegura ibikorwa, kwiyemeza, kwigirira icyizere, kubana n'abandi ndetse n'ibindi byinshi. Mu yandi mashusho nzabivugaho neza. Mbere yo gusoza aya mashusho ndifuza kubabaza. Mwigeze mwitegereza uko bakoresha ibice by'umubiri byose mu mashusho n'amafoto nagiye mbereka? Niba ari oya, mwongere mukine ayo mashusho rimwe, ubundi witegereze neza uko abana bakoresha umubiri wose mu kubaka ibice by'umubiri wabo ndetse bubaka n'ubwonko. Hanyuma muzirikane ibi nk'impamba yo kwitwaza. Umwana ugendagenda
niwe mwana wiga. Umwana iyo akina aba yitegurira ahazaza heza cyane.